Donc uburyo APR yari ifite ijambo muri federasiyo. Oya, ntabwo mvuze muri federasiyo. Siko turi Yari kuvuga se? igufite se ijambo? Si wowe. APR yari Mu bafana. ifite ijambo. Mu bafana se? Uburyo ijambo yari ifite muri aya marushanwa, cyangwa se mu buryo izi Umupira, competition, nushaka kuvuga umupira mu muri mupira muri rusange wo mu Rwanda. Umupira n'ubundi urasanga Ehe. uturuka muri No, federasiyo. ibaze mu mupira en général, kandi APR FC ni club. Twagiye. Nese Ikaba ifite nese ijambo. APR ntabwo ari umunyamuryango? Ni umunyamuryango nk'abandi bose kandi. None se ngiye mvuze APR club? Uvuze iki? Mvuze APR w'umunyamuryango wa Ferwafa. Ariko ni uwo munyamuryango, ni club. Ariko se wabayuretse ngiye ko mpari? Ndashaka kuvuga kuri neza. Wandetse nkabyivugira. Ijambo APR yari ifite uyu munsi ntabwo ari ry'igifite. Gute rero? Bisobanura Abanyarwanda babyumve. APR se, uretse wenda kamufasha. Uyu munsi APR nabitangira nanabisobanura, mbabwira nti uburyo yari ibanye na Ferwafa mbere ya Shema ntabwo ari bwo uyu munsi babanyemo. Muti kubera iki? APR barifata, babonye ko ariyo itwaye igikombe cya shampiyona, baravuze bati nta tuzatanga kimwe. Hajemo rukokera, igikombe kibonye gutangwa nyuma, ariko nabwo gitanzwe batishimye, muri Ferwafa batishimye. Iyo ni impamvu ya mbere ikwereka uburyo ki APR irimo iranakandamizwa vibaya sana, nushaka ubyemera cyangwa ubyange. Yakandamijwe bajya bayima igikombe cyayo, bajya kuvuga ngo bazatanga igikombe kimwe, ikandamizwa vibaya sana. APR igira gutya itanga ikirego cy'imisifurire, abantu bayivugiriza induru nk'aho iyo nta burenganzira ifite bwo kujya kurekarama ko yasifuriwe nabi. Urumva, icyo ni icya kabiri. Ikindi cya gatatu, Super Coupe twayigarutseho. APR ni umunyamuryango ufite uburenganzira bwo guhakana ko atazitabira irushanwa bitewe n'uburyo calendrier yayipanze. Uyu munsi APR nimba yarapanze ko izakina imikino runaka, hari na budget yateguye yuko iyo mikino izayikina, ariko mwebwe nka Ferwafa murimo murashaka kubizanamo agatuza ngo mushake kuyumvisha ko igomba gukina uwo mukino, itawukina ikabyihorera. Kandi ni ku ngoma yande stili, Cedric? Ku ngoma ya Fabrice. Aha ukagenda uduhuza n'utwo tudétails twose. Dore n'uyu nguyu witwa Manirankunda Jean Claude, turemeranya cyane, aravuga ati: "Shema yabangamiye APR mu buryo bumwe n'ubundi, mu mpande zose, kugera n'aho atanga igikombe cya shampiyona mu buryo butumvikanye, akirengagiza ibyo bumvikanye mbere y'uko shampiyona itangira." Ubu se ni njyewe ubivuze nabyo? Barabikuvugiye. Oya, nta, iki ni igitekerezo cya Manirakiza, kuko nabaze ubwenge, ni umuntu w'umunyamupira cyane, aranadukurikira, ni umuntu wacu. Dukomeze. Dukomeze, njye nshaka kumva opinion yawe. Nizo si ingingo eshatu se nkuhaye? Twakomeje, nta yindi kuri APR ngo tujye kuri Oya, n'izindi zishobora kuza. Ahubwo wenda Twagiye kuri Rayon. Nuko mbona uyu munsi ikipe Rayon Sport iri ku ibere. Iryo bere niryo dushaka kudusobanura nk'uko usobanuye APR ko yabangamiwe. Dushaka iryo bere Rayon Sport yashyizweho ngo Ferwafa iri gutuma Rayon yafavorijwe itsinda se? ahangaha, yafavorijwe ahangaha. Aya. Tubwire. Irakomeye, mbabarire. Oya, atubwiye ukuntu APR yabangamiwe, tubwire ukuntu Rayon yafavorijwe. Wowe wavuze ibyawe, ariko se njyewe None se nyine wowe duhaye opinion yawe kuri APR. Wavuze Kandi ibyawe atubwiye ko Rayon ukampa iri ku amahoro. ibere. Ibintu uko niba bisobanura uko mbishaka. Nyine natwe ibyo dushaka Nyir'umutwe kumva. ko ari wogosha uko ashaka, aho utari bwumve umbaze. Nyine ndi kubaza, tugiye kuri Rayon. Ahubwo Twambutse. ntabwo arasubiza. Ntabwo ndasubizwa. Nose ngiye ko ngiri gusubiza nkumva uri kugira. Kava kandi. Bwa bisite. Njyewe inkuru mfite uburenganzira bwo kwitangaho igitekerezo mu buryo mbishakaho, urumva? Shima, ntawe waguhatirije ngo gitange muri ubu. Kandi ikindi Twebwe atasiyo. dushaka ni ukumva opinion zawe ku mpande Kandi zombi, buriya nyine bitewe n'ibyo wavuze, guma kubidefanda. Urumva, aha tugaruke kuri ekipe ya Rayon Sport. Urumva, uyu munsi ekipe ya Rayon Sport, impamvu mvuga ngo ababirebera mu ndorerwamo nini bavuga ko iri ku ibere, nanjye ku ruhande rumwe nkabyemera, ubona ko Rayon Sport uburyo irimo. Iritwaramo cyangwa se uburyo irimo iragenda irushaho kuzamuka cyangwa no gutera imbere no kugira iki n'iki, ibifashwamo n'uburyo Ibindi igenda baseka. ibipangirwa n'abantu bari muri FERWAFA. Uri guseka umuyobozi w'ikiganiro. Ibintu Jeplu. Njye nawe turayoboranye rero. Mureze ndabeshya. Njye nawe Ibintu turayoboranye. zirahari. Ibyo bintu turagusaba ibimenyetso. Mbega njye nawe turi umva turi kuyoborana ahangaha. Urumva? Twagiye. Ati kuki rero? Aha. Ubu mwese mutegereje kumva ikintu ngiye kuvuga. Twatuje cyane, duteze umuyobozi w'ikiganiro amatwi. Iragutegereje cyane. Urumva? Mm. Hanyuma ukoko ni umushuti wa Thierry. Eh? Yaje kabisa, yazamutse. Tubwire, nta kibazo, kuko ntaremureke. Ambo abantu bakavuga ngo impaka zo muri Rayon Sport uburyo zagiye zikemukamo mu minsi ishize, ngira ngo murabizi neza yuko ekipe ya Rayon Sport hari ibyo yari iriho igenda iregwa n'iki n'iki, ariko bikagenda bigirwamo uruhare mu mikemukire n'abantu baturutse, ntimuze kubambaza. N'abantu baturutse muri FERWAFA, haba ishyirwaho ry'umuntu witwa Murenza Budara. Aho si twemeranya? Muraza kubivuga uko ubyumva. Yego. Muraza kubivuga uko ubyumva, uburyo yashyizweho, uburyo yongerewemo iyi manda, bikavugwa ko ari abantu baje basunika bashaka kugira ngo ariwe ugumaho, urumva? Bakaba babatuye umugabo, iyi FERWAFA iyobowe na Shema, n'ubundi na mbere hose utarumvikanaga na ekipe ya APR akinayobowe na za AS de Kigali. Birumvikana yuko ahantu hose azahurira na APR cyangwa ekipe yose izahura na APR, by'umwihariko umukeba wayo, azaba ayiri inyuma, bituma hajyaho mu bita Murenzi ni Uko? Izo zari impamvu zawe? Izo ni izo mpamvu. Hanyuma rero Manirankunda aragaruka ati shampiyona iri hafi kurangira. Shema ati hazatangwa igikombe kimwe, arongera ati bibiri, ariko Shema ni umufungamutwe kandi yashatse guhangana n'ikipe y'ikigugu atazi neza. Ese usibye mu Rwanda ibi biri, hari ahandi biba? Ngaho nimwigaragaze namwe ku Rero rubuga. oya, njye nkihera aho ngaho kuri nsa nk'uguchallenginga, ntabwo ndi ujye kure cyane yawe. Gusa, uretse Uremera ibyo navuze, Ntabwo ariko hari impamvu mbyemera. utemeramo. Ntabwo mbyemera. None ko uvuze ngo ntabwo uri bujye Ntabwo kure cyane mbyemera, yanjye. ndabyunga, nta ibyo nongeramo, ntabwo mbyemera. None se urabyongeramo kandi Uretse utabyemera? gato. Niba utabyemera, Umuntu, icya mbere, niba kamera utabyemera, ku egare cyanyu kuri muvuze. contraire yanjye. Oh, okay, ntari. Reka kamera ku cya mbere uvuze Ntibisobanura. ngo icya nyuma uvuze ngo Fabrice yaje avuye kuyobora AS Kigali, sibyo? Azi imvune za football yo mu Rwanda, azi aho bipfira n'aho bikirira. Ubundi uretse wenda mu Rwanda twabibonye biba, niba igikombe cya shampiyona ari kimwe, iyo bagiye ikipe ya mbere, iki cya kabiri cyari kuza kimara iki? Ubundi Buretse wumve, buretse wumve Divine ahantu atugaruye, ndagira ngo ibintu Ndemera ko iki bisobanukirwe. kintu k'uyu muntu Aya ma ekipe yaje avuye muri Sudani, yaje aje gukina, yaje aje gutira imikino. Ni nk'aho ari kugira ngo badasubira inyuma, baje kugira ngo njye ndagira bagire aho ngo baba bari kubona. Miga. Miga. Ni ukugira ngo bagere ahantu haba, ni ukugira ngo ama ekipe yabo babone imikino, Nakuretse abakinnyi babone uravuga imikino. nakuretse uravuga, reka mvuge. Nanjye reka nguchallenge. Uyu uranchallenginga nyuma. None se wowe- Reka unchallenginga none se nyuma. Reka unchallenginga urashaka nyuma. kunyibagiza kugira Oya, ntabwo ngo nkwibagiza. Reka nsoze, uranchallenginga nyuma. Reka Reka nsoze. nsoze. Reka nsoze. Ndagira ngo Oya, ntabwo tubigendanemo bikunda. neza Ntabwo gatanu kuri bikunda. gatanu. Reka nanjye manze nsoze, uraza kunchallenginga nyuma. Buretse gato. Ngo ikindi gikombe ngo cyari cyo kumara iki? Buretse. Ye baba data, Wowe uranchallenginga we. nyuma, reka ntange opinion yanjye, nakuretse ugatanga iyawe. Ngaho mbwira, nta Okay. kibazo, tubwire. Niba ekipe yemerewe kuza gukina muri shampiyona yawe, ukayakira, ikaza kuba iyo muri shampiyona yawe, ikabarizwa muri shampiyona yawe, hakaba hari igikombe cya shampiyona, ibikombe bya shampiyona byabaye bibiri gute, ko igikombe cyari kuba kimwe? Bakaba baratanze bakavuga ngo ekipe ya mbere niyo utware igikombe cya shampiyona, Icyo kibazo bikarangira. nisubize. Oya, uretse nsoze, uransubiza rimwe. Icyo kibazo rero aha njye Urasubiriza rimwe. Ikiri kuvuga ngo Fabrice yakashije APR. Wabivuze ngo APR hari ijambo yari ifite mbere itagifite muri federasiyo. APR ni umunyamuryango nka Etincelles, APR ni umunyamuryango nka Gasogi, ni umunyamuryango nka Kiyovu na Rayon Sport ndetse na Mukura cyangwa n'izindi zose ziri muri shampiyona, tutibagiwe na Etoile de l'Est izamutse aka kanya. No, ni abanyamuryango kimwe, bagomba gufatwa kimwe, ijambo ryabo rikumvikana kimwe, kuko bose ni abanyamuryango ba federasiyo. N'andi ma ekipe mu cyiciro cya kabiri wenda afite uko bayumva, wenda bitandukanye no mu cyiciro cya mbere. Niba uzi yuko Ibyo kuvuga ngo- niba uzi ko uzajya, niba uzi ko ijambo ryawe rizumvikana nk'uko iry'umukire ufite inyubako ufite nk'eshanu ufite mu inyubako nk'eshanu cyangwa amahoteli nk'atanu mu mujyi hano, niba uzi ko ijambo ryawe rizumvikana kimwe n'irye, aho sindi kumwe nawe. Ningira aho duhurira, bizaba bivuze ko icyo gihe nanjye nzafite ijambo. Ubwiza ukore. Hari ikintu turimo turirengagiza. Oya, reka nkubwire, Cedro, oya, Reality reality y'ubuzima. ndayumva, ndanayemera. This life no balance, ibyo ngibyo Iyo reality ndayemera, ndanayumva. Yego. Ariko kankubwire, Cedric, niba njye nawe tugiye kwicara mu nama, sibyo, mu nama imwe n'umuntu, turi ku ngingo imwe, igitekerezo nzatanga n'icyo azatanga byose ni ibitekerezo. Siko Cyaterwa bimeze. n'uko wambaye kugira ngo icyawe cyumvikane. Nawe Ntabwo waza wambaye nawe wajya injamba. kujya muri iyo nama, Ntabwo nawe wajya waza kujya muri iyo wambaye nama injamba. uzi ukuntu Muri essence arimo irumvikana. Amakipe ari muri federasiyo yose agomba kugira ijambo ringana Agomba muri kugira federasiyo. ijambo ringana, Ariko apana ubushobozi gusumba. bwa APR Aho hantu hari ikibazo, bwakura. aho hantu habaye ikibazo, Cedro, ahantu habaye ikibazo ni uko ya kipe yumva ko igomba kugira ijambo riri hejuru y'andi, isa nk'iyashyizwe ku rwego rumwe n'ayo ma ekipe, niho biri kubera ikibazo. Ikibazo cya mbere nyisubize cyo No, wambajije. uretse mbanze nsoze. Harya wari Reka nsoze. Uwo Ndaza uretse kubigusubiramo nareba. Turaza kubaha umwanya abantu Icya kabiri, sibyo, kuvuga ngo APRFC ngo hari ibyemezo ngo ifatirwa, biriya byemezo ifatirwa nuko biba byayigonze, ibigomba guhura n'ibyo ngaruka nyine z'uko yagonzwe n'ibyo byemezo. Niba iyo Super Coupe yarabayemo iryo kosa, turabyemera ko iryo kosa ryabayemo. Ngewe nta nubwo mbishyigikiye ko bakifata bagahita bahindura ibintu abanyamuryango batabyemeranye. Batakoreshejwe inama. Ibyo cyo sinyemera, ndemenya n'abantu bo muri APR. Ahubwo Aho ngaho ahubwo n'umuntu uba turacyemeranya. wazanye icyo gitekerezo yakabaye anafungwa ahubwo. Gafungwa gute se ko ari igitekerezo nyine? Bagomba kubiganiraho bikarangira cyangwa bakabyanga. Ikindi, kuvuga ngo Rayon Sport yatoneshejwe, Mbese sibyo? urumva icyo atari igitekerezo cyo kuyobya abantu? None se bo niba ari abanyamuryango, bafite ukuntu bagomba kubyumvikana. Icyaka cyo kuvuga ngo Rayon Sport ngo iratoneshejwe muri federasiyo, ni uwuhe mwanzuro federasiyo yafashe ugahengamira kuri Rayon Sport? Ariyo Super Coupe n'ubundi Rayon Sport yagombaga kuyikina, ko rero abaye iya kabiri. Ari ugutonesha aho ngaho, twavuga ko hatoneshejwe Kiyovu, hagatoneshwa Polisi, siko bimeze? Impamvu Kuvuga ngo Rayon Sport ngo ubuyobozi bwa Rayon Sport ntabwo bushyirwaho na Ferwafa, bushyirwaho na RGB. Iki cyo mukibuke, abo babunenzi bazanwa na RGB, si Ferwafa. Ikintu nicyo ni RGB yabazanye. Ni RGB yabazanye, si Ferwafa. Icyo cy'abanya abantu bo muri APR babyumve banabyemere. Icyo wenda icyo wavuga ngo wenda federasiyo yafashije Rayon Sport RGB yabazanye se ni ukubafasha kudoda amategeko uwiyamamaje ari umwe, agenga abandi umuryango Rayon bakabakasa we. Sport. Uwatowe ari umwe, abandi babakashije, we nawe yari yashyizweho na RGB. None se RGB ihuriye na Rayon Sport? RGB. RGB ihuriye na Rayon Sport nyine. RGB. RGB se ni Rayon Sport? RGB. Ubu se Njye RGB ni abayobozi zanira muri Rayon, ugasanga barabwa Nanjye nakubwiye ngo every success man there is a wise woman. Wise woman, okay. Nyuma y'umugabo ufite success haba hari umugore inyuma w'umunyabwenge, urumva? Umugore ninde? Nta njye n'umugani w'Abongereza ariko Oya, reka nkomeze kuri Rayon. Tuvuye kuri Nanjye ibyo ngibyo byo kuvuga ngo ni RGB yabashyizeho, ibyo it's okay, nta kibazo. Hey, okay, aho Ariko aho turabyemera. Reka nsoze, hasigaye akantu kamwe, reka nsoze miga. En réalité, kugira ngo chef atorwe mu ishuri, kugira ngo chef atorwe, satorwa n'abanyeshuri cyangwa wenda niba mwarebonye uburyo abadoyen batorwa, ubu tujya gutorwa la doyen, hari umunsi bigeze kudukubita ku ishuri, twe twashakaga Ugatora wariye n'igiti se? Iyo mpaye nka data, hariho umunsi twe tugiye gutora doyen, twebwe uwo dushaka gutora, animateur aturuka inyuma aduhondagura, abantu bari inyuma bose akajya bakubita, mukisanga bagiye ku wundi murongo w'undi muntu. Byari ugutonda umurongo. Ni Aho amatora niba yabaye byarabaye, aho niba ahantu byarabaye, byabaye Urumva? igitunga iwanyu, ariko Ibyakurikiyeho oya, nanjye kankubwire. Ibyakurikiyeho nyuma, baravuze ngo tujye twandika udupapuro.